reka nkuko nibabwiye rero umwanya mwiza cyane w'ijambo ry'Imana nk'aya muri aya masaha tuba twinjiyemo, tuba turi kumwe n'abakozi b'Imana. Ndi kumwe rero n'umushumba muri studio za Radio Izuba, Pastor Mbanzabugabo Christophe, mu mwanya w'ijambo ry'Imana. Reka tumwakire abageze ijambo ry'Imana uko bisanzwe. Kari umushumba. Murakoze cyane inshuti yacu Jacques Chrysostome, uko bisanzwe. Imana iguha umugisha. Bakoze kutwakira muri studio za Radio Izuba. Turashimira Imana itugejeje hano amahoro, kandi turayishimira ko biduhaye uyu mwanya wo kuvuga ijambo ryayo nk'uko bisanzwe. Imana ishimwe cyane. Nge mwumva kuri mikoro nk'uko maze kubyumva mu kirango ndetse mu bibwiwe, ni Pastor Mbanzabugabo Christophe. Ndi kumwe nabo nazanye nabo muri studio, kumwe na Madame. Uyu munsi twabashije kuzana, ndasaba kugira ngo abasuhuzeho munota umwe. Madamu wanje Jacqueline Mbanza, Imana iguha umugisha cyane, wasuhuza abatwumva. Imana iguha umugisha mwese aho muri mwese, bifurije amahoro y'Imana. Imana iguha umugisha. Akoze cyane. Ndetse twazanye n'umuhungu wacu Caleb, nawe ari hirya hariya, nawe ashobora kubasuhuzaho. Imana ibahe umugisha, twishimiye kuba twageze hano amahoro, namwe aho muri hose Imana ikomeze ibarinde, kandi Imana ibahe umugisha muri iki kiganiro. Murakoze cyane. Ngira ngo nk'uko mumaze kubibona ndetse no kubyumva, abadukurikira kuri Facebook live batubona, n'abatwumva ku nsakazamajwi ya Radio Izuba, mwese turabashuhuje kandi turabifuriza amahoro y'Imana. Ntabwo twifuza gutinda, ndashaka kugira ngo tujye mu ijambo ry'Imana tunasenge, hanyuma ibisigaye turi biganirire mu ijambo ry'Imana. Ndasoma mu gitabo cyo gutegeka kwa kabiri, ibice 11 wa 20 n'uwa 21, ndetse dukomeze dusome n'uwa 22. Ni ukuvuga ngo gutegeka kwa kabiri ibice 18 umurongo wa 20 kugeza kwa 22. Kadusome mu izina rya Yesu Kristo. Ariko umuhanuzi uzahangara kwihimbira ijambo nta mutegetse kuvuga, akarivuga mu izina ryanjye cyangwa akavuga mu izina ry'izindi mana, uwo muhanuzi azapfa. Kandi niwibaza uti tuzamenya dute ijambo ry'Uwiteka, tuzamenya dute ijambo Uwiteka atavuze? 22. Umuhanuzi navuga mu izina ry'Uwiteka, hanyuma icyo yavuze ntikibe, ntigisohore, icyo kizaba kitavuzwe n'Uwiteka. Uwo muhanuzi azaba ahangaye kukihimbira, ntuzamutinye. Kadusenge. Uwiteka Mana ishobora byose, turagushimiye kubw'iki gitondo cyiza uduhaye, tugushimiye kubw'ijambo ryawe risomwe. Waravuze muri Matayo 4 n'umurongo wa 4 uti umuntu ntatungwa n'umutsima gusa, ahubwo azatungwa n'amagambo yose ava mu kanwa k'Uwiteka. Niyo mpamvu Mana dufata uyu mwanya kugira ngo tubashe kuvuga ijambo ryawe, kugira ngo ritunge ubugingo bw'abantu. Turagusaba kugira ngo udufashe twebwe abarivuga Mana ndetse n'abaryumva, tubashe twese kungukirwa, uko ijambo ryawe n'inkota ya moji abiri, riratema abaryumva ndetse n'abarivuga. Turagusabye kugira ngo udutunganye muri ryo, yaba ari ryo ugiye kurivuga ndetse n'abagiye kuryumva. Uyu munsi twese hamwe tungukirwe n'ijambo ryawe kandi ryubaka ubugingo bwacu.
mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amen. Amen. Ya muri iki gitondo nkuko nabibabwiye ubushize kuwa kane w'icyumweru gishize, turi muri studio hano, ndakomeza n'inyigisho yacu twise cyangwa twahaye umutwe w'amagambo uvuga ngo uburyo bw'umuhanuzi w'ukuri. Uburyo bw'umuhanuzi w'ukuri. Kuwa kane twasomye mu gitabo cyo kubara ibice 12, tureba ku mukozi w'Imana Mose, uburyo yari amezemo n'uburyo Imana yavuganaga nawe. Yari umuntu utangaje, yari umuntu Imana yahaye impano itangaje mu bahanuzi bose b'isezerano rikuru. Nta muhanuzi wari umeze nka Mose. Abandi bahanuzi bose bo mu isezerano rikuru Imana yavuganaga nabo mu buryo butandukanye. Ivugana nabo mu nzozi, ivugana nabo mu mayerekwa, ariko uyu muhanuzi Mose uburyo Imana yavuganaga nawe bwo bwari butandukanye nuko yavuganaga n'abandi. Niyo mpamvu Mose ajya guhanura nawe yarahanuye, ahanura iby'ikindi gihe kizaza, iby'isezerano rishya. Twabonye ko yahanuye yigereranya n'umwami wacu Yesu Kristo. Twarabibonye ubushize. Kanongere nsome mu gitabo cyo kubara ibice 12. Umurongo kaduhere kuwa mbere kugira ngo twumve inkuru neza. Bibiliya ivuga ngo Miriam na Aroni banegura Mose kubw'umunyetiyopiyakazi yarongoye. Koko yari yarongoye umunyetiyopiyakazi. Miriam na Aroni. Aroni yari mukuru wa Mose, Miriam ari mushiki wa Mose. Bose bari Abaheburayo, bari Abayisirayeli. Ariko Mose agiye gushaka ntiyashaka mwene wabo, ntiyashaka Umwisirayelikazi. Kandi amategeko Imana yari yarahaye Mose kugira ngo ayabwire Abayisirayeli, ayo mategeko yavugaga ko Mose Umuyisirayeli agomba gushakana n'Umuyisirayeli. Ariko Mose we agiye gushaka ntiyashaka muri bene wabo, ntiyashaka mu Bayisirayeli, anyuranya n'amategeko. So Miriam mushiki wa Mose na Aroni mukuru wa Mose baza kujya iruhande banegura Mose. Kumunegura bisobanura ngo bamuvugiye ahantu atarari mu rwihisho, babivugira ku ruhande. Banegura Mose kubera ko yari yarashatse umunyetiyopiyakazi, ngo kandi koko yari yaramushatse. Umurongo wa 2 baravuga bati, nukuri Uwiteka avugira mu kanwa ka Mose musa, twe nta tuvugiramo. Uwiteka arabyumva. Baravuga bati ya natwe Imana ishobora kutuvugiramo. Ntabwo Imana yahora ivugira muri Mose gusa, ntabwo Imana yahora ivugira mu kanwa ka Mose gusa, natwe ubwacu yatuvugiramo. So urabona ikibazo cy'urushako bakivuyeho, none batangiye kwinjira mu kibazo cy'umurimo w'Imana. Nukwanga intego yabo ntabwo yari nziza. Icyo bashakaga ni position, n'umwanya, n'ahantu Mose yasaga nkaho ahagaze mu cyimbo cy'Imana. Batangira kumunegura muri ubwo buryo, ariko bavuga bati Imana natwe yatuvugiramo. Uwiteka arabyumva, Imana irabyumva. Bibiliya avuga umurongo wa 3 ngo kandi uwo mugabo Mose yari umugwaneza arusha abantu bo mu isi bose. Yari umuntu w'impuhwe, yari umuntu w'imbabazi, yari umugwaneza, ubugwaneza bwe aburusha abantu bose.
haleluya. Amen. Yari umunyembabazi cyane. Uwiteka atungura Mose na Aroni na Miriyamu ati nimusohoke uko muri batatu muze mu ihema ry'ibonaniro. Barasohoka uko ari batatu. Uwiteka amanukira mu nkingi y'igicu. Imana igiye guhamiriza umuhanuzi wayo. Imana igiye guhamiriza Mose mu nkingi y'igicu ko ari umuhanuzi w'ukuri Imana yatoranije. Icyo ni ikimenyetso cya mbere kigaragaza umuhanuzi w'ukuri w'Imana. Imana iramuhamiriza imbere y'abantu. Imana ikamwerekana akagira ibimenyetso bitandukanye n'iby'abandi bantu, atari ibimenyetso by'ibihimbano ariko ibimenyetso by'ukuri. Ibi ntibikuraho ko hari abahanuzi bihimbira ibimenyetso, bakishyiriraho ibimenyetso, ariko Imana ko katari ibahamirije. Turabafite mu mateka ya Bibiliya, turabafite mu mateka y'isi y'itorero, bagiye bihimbira ibimenyetso. Imana yanyeretse, Imana yavuganye nanjye, inkingi y'umuriro yamanutseho, igicu cyamanutseho. So abo bahanuzi turabafite, ariko icyo nshaka kuvuga hano kuri Mose, we yari umuntu utandukanye. Ntabwo yigeze yihimbira ibimenyetso, ntabwo yigeze yihimbira ibimuhamiriza. Bibiliya tubwira ngo Imana ihamagaye Mose, ihamagaye Aroni na mushiki wabo ari we Miriyamu. Imana imanukira mu nkingi y'igicu, ihagarara mu muryango w'ihema ryera. Uwiteka ahagarara mu muryango w'ihema ryera. Umurongo wa 5, ahamagara Aroni na Miriyamu, bombi baraza. Arabwira ati nimwumva amagambo yanjye, niba muri mwe hazabaho umuhanuzi, mwiyerekwa niho Uwiteka nzamwimenyekanishiriza, nzamwimenyeshereza, no mu nzozi niho nzavuganira nawe. Umuhanuzi naza hagati yanyu, umuhanuzi usanzwe, umuhanuzi muto, umuhanuzi utameze nka Mose, kuko Mose yari umuhanuzi utandukanye n'abandi bahanuzi mu isezerano rikuru. Yari umuhanuzi wo kuva, yari umuhanuzi ufite doctrine, yari umuhanuzi wamanukiweho n'ijambo ry'Imana, yari umuhanuzi wigisha ijambo ry'Imana, yari umuhanuzi utandukanye n'abandi. Abandi umwuka yabamanukagaho, abandi umwuka yabazagaho, bakarota, bakerekwa. Ariko ibyanditswe byera biratubwira ngo kuri Mose, haleluya, siko byari bimeze. Ngo umugaragu wanjye, umurongo wa 7, umugaragu wanjye Mose siko ameze, akiranuka mu rugo rwanjye hose. Nukuvuga ngo ibyanjye byose arabizi, azi inyigisho zanjye zose, azi doctrine zanjye zose, azi amahame ngenderwaho yanjye yose. Mose ni umuhanuzi utandukanye n'abandi bahanuzi. Haleluya. Amen. Uwowe tujya twivuganira akanwa, tujya twivuganira n'akanwa kacu neruye, atari mu migani, kandi ishusho y'Uwiteka ajya yibona. Nuko niki cyatumye batinyuye kunegura umugaragu wanjye Mose? Niki cyabatinyuye kunegura Mose? Ko ari umuhanuzi utandukanye n'abandi bahanuzi. We njya mvugana nawe, ntavugana nawe mu nzozi, ntavugana nawe mu mayerekwa. We mvugana nawe neruye, atari mu migani, areba ishusho yanjye ajya yibona. Nuko niki cyatumye muhangara kunegura umugaragu wanjye Mose? Ngo bikongereza uburakari bw'Uwiteka. Uwiteka aragenda, cya gicu kiva hejuru y'ihema ryera kiragenda. Miriyamu ahita asesa ibibembe byera nk'urubura. Aroni ahindukirira Miriyamu, abona asheshe ibibembe. Aroni abwira Mose ati databuja. Murabona ko kubera ko umuhanuzi w'Imana yahamirijwe, kubera ko umuhanuzi w'Imana Imana yamwemeje mu by'ukuri, byatumye umutima wa Aroni uhinduka, byatumye umutima wa Aroni umuvugizi wa Mose uhinduka. Aravuga ati
databuja ndakwinginze we kudushyiraho igihano cy'icyaha twakoreshejwe n'ubupfu n'ubugoryi tukizanira urubanza. Ndakwinginze ye kumera nk'igihwereye kivutse kibuze mu ruhande rumwe. Arasengera mushiki we amusabira imbabazi wamaze gusesa ibibembe. Ndakwinginze yo kumera atyo. Mose atakira Uwiteka ati Mana ndakwinginze mukize. Uwiteka asubiza Mose ati iyaba se yaramuciriye mu maso gusa ntiyakozwe n'isoni iminsi 7. Bamukingiranira inyuma y'ingando z'amahema, bamukingiranire inyuma y'ingando z'amahema amara iminsi 7 abone kuzahagarurwa. Bakingirana Miriyamu inyuma y'ingando amara iminsi 7. Ubwo bwoko ntibwahaguruka Miriyamu atarahagururwa. Nyuma ubwo bwoko burahaguruka bava Haseroti babamba amahema mu butayu bwa Parani. Ngira ngo murumva umuhanuzi w'Imana ukuri. Imana iramuhamiriza. Amen. Imana imuhamiriza imbere y'abantu, ntago yivugira, ntago yisobanura, ahubwo Imana imanuka igihe cyo cyose, bitari mu bihimbano, bitari mu kwibaza, bitari mu kuvuga ngo ibi ngibi bimeze bitya, ahubwo kuri kw'amagambo. Umuhanuzi w'ukuri w'Imana Uwiteka Imana iramuhamiriza. Mose narababwiye ni yari umuhanuzi utandukanye n'abandi mu isezerano rikuru, ku buryo Mose nta wundi muhanuzi wari buze nyuma ye usanzwe umeze nkawe. Ntawe ushingiye ku byanditswe byera, nta wundi muhanuzi wagombaga kuza nyuma ya Mose umeze nka Mose. Umuhanuzi umeze nka Mose wahanuweho muri Bibiliya mu Gutegeka kwa 2 ibice 18 umurongo wa 15 aho twasomye, ariko twasomye hepfo yaho. Reka mbanze nsubireho hejuru mu Gutegeka kwa 2 ibice 18 umurongo waho wa 15. Bibiliya iravuga itya: Mose yari hahanura nawe mu gihe cye, avuga ku by'uwundi muhanuzi uzaza. Abantu benshi cyane barigereranije, bamwe baravuga ati nanjye inkingi y'umuriro yamanutseho nk'uko yamanutse kuri Mose, abandi bati inkingi y'igicu yanjeho nk'uko yaje kuri Mose, nanjye ndi umuhanuzi nka Mose. Ariko iyi mvugo ngo umuhanuzi umeze nka Mose, ubu buhanuzi Mose yatanze mu Gutegeka kwa 2 18 umurongo wa 15, ntago buvuga ku muhanuzi uwo ari we wese wundi. Umurongo wa 15, Uwiteka Imana yawe arabwira Abayisirayeli, izabahagurukiriza umuhanuzi umeze nkanjye, ukomotse hagati muri mwe, muri bene wanyu, azabe ari we mwumvira. Murumva ayo magambo? Umuhanuzi umeze nkande? Nka Yesu, nka Mose. Mose aramuhanuye mu isezerano rikuru. Uyu muhanuzi ninde? Uyu muhanuzi umeze nka Mose ninde? Kuki ameze nka Mose? Kubera iki ari umuhanuzi umeze nka Mose? Kuki ameze nka Mose? Nena kubabwira ko uyu muhanuzi wahanuwe umeze nka Mose ntabwo ari uwundi, ahubwo ni umwami wacu Yesu Kristo. Nta wundi muhanuzi twigeze dusezeranywa mu isezerano rishya umeze nka Mose atari umwami wacu Yesu Kristo. Umwami wacu Yesu Kristo niwe muhanuzi umeze nka Mose. Amen. Ibyo turabibona. Kandi cyanditswe mbereka ku mwihariko wa Mose mu isezerano rikuru mu gitabo cyo Kuva ibice 33, Kuva 33.
katurebe neza kuva ibice 33 katurebe neza niba nibuka neza umurongo wa 11 kamere ku murongo w'9 mwumve. Mose yamara kuryinjiramo, iyo Mose yinjiraga mu ihema ry'ibonaniro, ya nkingi y'igicu ikamanuka. Nukuvuga ngo aho Mose yabaga, inkingi y'igicu yaramanukaga igahagarara mu muryango waryo. Uwiteka akavugana na Mose, yavuganaga nawe mu nkingi y'igicu mu buryo budasanzwe, mu buryo avugana ntabwo ariko yavuganaga n'abandi bahanuzi. Nta wundi muhanuzi wo mu isezerano rikuru wigeze uvugana n'Uwiteka muri ubu buryo. Uyu yari umuhanuzi uri special, yari unique, yari umuhanuzi udasanzwe. Bibiliya komeza ikavuga ngo Mose, umurongo wa 10, abantu bose bakabona iyo nkingi y'igicu ihagaze mu muryango w'iryo hema, bagahaguruka umuntu wese akikubita hasi mu muryango w'ihema rye. Haleluya. Ntago bariho baramya umuhanuzi Mose, ariko bariho baramya inkingi y'igicu, inkingi y'umuriro, kuko inkingi y'umuriro yari Imana, yari Uwiteka ubwe, yari Imana ubwayo. Haleluya. Iyo nkingi y'igicu yari Imana ubwayo. Iyo nkingi y'igicu yari Imana ubwayo, yigaragazaga imbere y'Abayisirayeli ihamiriza umuhanuzi wayo. So niyo mpamvu ibyanditswe byera biragaragaza ko bakoraga ikimenyetso gisa nkaho ari icyo kuramya. Ntago baramyaga Mose, ariko baramyaga inkingi y'igicu, baramyaga inkingi y'umuriro yari kumwe na Mose. Amen. Mwumva Bibiliya ukuntu ivuga. Bakikubita hasi mu muryango w'ihema rye. 11 mwumva uyu murongo. Uwiteka akavugana na Mose barebana nk'uko umuntu avugana n'inshuti ye. Mose agasubira mu ngando, ariko umufasha we w'umusore Yosuwa mwene Nuni ntave muri iryo hema. Imana ihabwe icyubahiro. So Mose yari umuhanuzi udasanzwe. Ubu buryo bwo kuvugana n'Uwiteka mu buryo bwo kurebana barebana nk'uko umuntu avugana n'inshuti bwari uburyo bw'umwihariko wa Mose. Niyo mpamvu Mose yabwiye Abayisirayeli, arabwira ati nimara kugenda mu gihe cyanjye nimpava mwebwe Abayisirayeli, Uwiteka Imana izongera ibahagurukiriza umuhanuzi umeze nkanjye. Nukuvuga ngo umuhanuzi uvugana n'Imana amaso ku maso. Amen. Nukuvuga ngo umuhanuzi umanukirwaho n'inkingi y'umuriro, umuhanuzi urabagirana, haleluya, mu bwiza bw'Imana. Uwo muhanuzi dushingiye ku ijambo ry'Imana ntabwo ari uwundi, ahubwo ni umwami wacu Yesu Kristo. Reka tubihamiye. Turasoma mu gitabo cy'Ibyakozwe n'Intumwa ibice 3 n'umurongo wa 22. Imana ihamiriza umuhanuzi wayo, kandi ubu buryo bwo guhamiriza umuhanuzi wayo, haleluya, umuntu uwo ari we wese ntashobora kubwigana cyangwa ngo abuhimbehimbe, kuko Imana ubwayo nihagarara igahamiriza umuhanuzi wayo, n'abantu bagahita bamenya ngo uyu ni umuntu udasanzwe Imana yatwoherereje. So mu isezerano rishya ntabwo Imana yigeze itanga isezerano ryo kutwoherereza undi mugabo cyangwa undi muhanuzi utandukanye, haleluya, na Mose, haleluya, cyangwa umeze nka Mose wazambara umubiri w'undi muntu. Ahubwo uwo Bibiliya yadusezeranije ugomba kuza akaba iherezo ry'abahanuzi, akaba wa wundi uruta Salomo, akaba wa wundi uruta abahanuzi bose, ni umwami wacu Yesu Kristo. Nicyo umukozi w'Imana Petero yavuze mu gitabo cy'Ibyakozwe n'Intumwa 3 umurongo wa 22.
ibyakozwe n'intumwa ibice 3 n'umurongo wa 22. Umurongo wa 22 uravuga utya: Mose yaravuze ati, umwami Imana izabahagurukiriza umuhanuzi muri mwe, muri bene wanyu umeze nkanjye, nuko muzamwumvire mu byo azababwira byose. Nuko rero umuntu wese utazumvira uwo muhanuzi azarimburwa mu bantu. Murongo wa 24 muwumve nawo: kandi n'abahanuzi bose uhereye kuri Samuel, mwumva ko bo batandukanye na Mose, n'abamukurikiyeho, uko bahanuye bose ni nako byajyaga kuvugwa, ni nako bajyaga bavuga iby'iyi minsi. Namwe muri abana b'abahanuzi kandi muri abisezerano Imana yasezeranije n'abasekuruza wayo, yasezeranije n'abasekuruza banyu, abwira Aburahamu ati, mu rubyaro rwawe nimwe imiryango yose yo mu isi izaherwa umugisha. Ni mwebwe Imana yabanje gutumaho umugaragu wayo, imaze kumuzura kugira ngo abe umugisha, abahe umugisha, abahindure umuntu wese ngo ave mu byaha bye. Murumva ko aha hantu Petero ari hahamiriza ko uyu muhanuzi Imana yasezeranije umeze nka Mose, wo Mose yavuzeho, atari undi muhanuzi, atari undi mugabo, nk'uko benshi biyitiriye iki cyanditswe, nk'uko benshi biyitiriye abahanuzi b'igihe cya nyuma. Ariko nirakubabwira ko umuhanuzi w'igihe cya nyuma, iyo tuvuze umuhanuzi w'igihe cya nyuma, bitandukanye no kuvuga abahanuzi b'igihe cya nyuma. Abahanuzi b'igihe cya nyuma mu bwinshi, ibyo byo Bibiliya irabyemeza, kuko ibyanditswe byera biratubwira mu Efeso ibice 4 n'umurongo wa 11 kugera ku wa 13 ngo wazamutse niwe wamanutse, nuko agaba impano, aha bamwe kuba intumwa ze n'abandi kuba abahanuzi. Ariko iyo tuvuga umuhanuzi w'igihe cya nyuma, ariwe muhanuzi usoza wa nyuma mu bahanuzi, Bibiliya imuvugaho, ivuga ko uwo ari umwami wacu Yesu Kristo, waje gusohoza isezerano rikuru, atangiza isezerano rishya ry'amaraso ye y'isezerano rishya. Niwe mwana w'umuntu, bisobanura umuhanuzi, niwe muhanuzi wa nyuma, niwe muhanuzi mukuru mu bandi bahanuzi bose, niwe muhanuzi nka Mose, niwe uruta Salomo, niwe uruta Samueli, niwe uruta abahanuzi bose, niwe herezo ry'abahanuzi bose. Nicyo Paulo yavuze mu gitabo cy'Abaheburayo, kuko nizera ko Abaheburayo nk'uko bivugwa n'abanyateoloje benshi babihamya ko igitabo cy'Abaheburayo cyaba cyaranditswe na Paulo, barabikeka ukurikije imvugo. Igitabo cy'Abaheburayo igice cya mbere umurongo wa mbere, Bibiliya avuga ngo kera kose Imana yaje ivugana, haleluya, n'abasogokuruza mu buryo bwinshi no mu ngeri nyinshi, ngo ariko muri iyi minsi y'imperuka. Kamasome Abaheburayo igice cya mbere umurongo wa mbere, ngo kera Imana yavuganiye n'abasogokuruza mu kanwa k'abahanuzi mu bihe byinshi no mu buryo bwinshi, naho muri iyi minsi y'imperuka yavuganiye natwe mu kanwa k'umwana wayo, uwo ni Yesu Kristo, uwo yashyizeho kuba umuragwa wa byose, ari we yaremesheje isi. Uwo kuko ari ukurabagirana k'ubwiza n'ishusho ya kamere yayo, kandi akaba ari we uramiza byose ijambo ry'imbaraga ze, amaze kweza no gukuraho ibyaha byacu, yicara uburyo bwikomeye cyane yo mu ijuru, haleluya. Ngo yarushaga n'abamarayika icyubahiro, arusha abahanuzi icyubahiro. Uyu nguyu atandukanye n'abandi. Mose amwigereranijeho kubera ko Mose yavuganaga n'Imana mu buryo bw'amaso, nkubone, haleluya. Aravuga ati, Imana izongera ibahagurukirize mu bwoko bwanyu
umuhanuzi umeze nkanjye. Haleluya. Amen. Uyu ni umwami wacu Yesu Kristo. So ntago ukeneye abahanuzi bo kugushuka no kukubeshya. Ufite umuhanuzi. Uyu muhanuzi ntago ari uwundi, ni umwami wacu Yesu Kristo. Na Stefano yamuvuzeho igihe bamukubitaga amabuye bagiye kumwica bamurimbura, nawe yamuvuzeho. Stefano, mwumve ukuntu Stefano yavuze mu gice cya 7 n'umurongo wa 37 cy'ibyakozwe ntumwa. Ibyakozwe ntumwa 7 n'umurongo wa 37. Stefano aravuga atya, Mose uwo niwe wabwiye Abayisiraheli ati, Imana izabahagurukiriza umuhanuzi uvuye muri bene wanyu umeze nkanjye. Kandi Mose niwe wari mu itorero ryo mu butayu hamwe na marayika wavuganiye nawe ku musozi wa Sinayi, kandi yari kumwe n'abasogokuruza. Ni nawe wahawe amagambo y'ubugingo yo kuduha. Basogokuruza banze kumwumvira, ahubwo bamusunikira hirya basubira muri Egiputa mu mitima yabo. Babwira Aroni bati, uturemere imana zo kutujya imbere, kuko Mose uwo wadushoreraga adukura mu gihugu cya Egiputa tutazi uko yabaye. Nuko biremera ikimasa muri iyo minsi, icyo gishushanyo bagitambira ibitambo, bishimira imirimo y'intoki zabo. Nuko Imana irahindukira irabazibukira, ibarekera gusenga ingabo zo mu ijuru, nk'uko byanditswe mu gitabo cy'abahanuzi ngo, yemwe muryango w'Abayisiraheli, mbese mwatambiriye amatungo abaza cyangwa ibitambo imyaka 40 mu butayu. Mwateruye ihema rya Moleki n'inyenyeri y'ikigirwamana Refani, ari ibishushanyo mwaremye kubisenga. Nanjye nzabimurira hakurya y'i Babuloni. Murabona igihe uyu mukozi w'Imana yari yuzuye umwuka wera, arababwira ati, uyu mwanze niwe Mose yavuzeho ko Imana izabahagurukiriza umuhanuzi umeze nkawe. Ngo Mose uwo niwe wari mu itorero ryo mu butayu, ari kumwe n'inkingi y'umuriro, ari kumwe na marayika w'Uwiteka. Ngo ariko bamusunikiye hanze baramwanga, bimika Moleki n'ibigirwamana bindi, batangira no gusenga inyenyeri yitwa Refani, ikigirwamana Refani. Basogokuruza umurongo wa 44 bari bafite ihema ry'ibihamya, bari mu butayu nk'uko yavuganye na Mose yamutegetse kurirema, irishushanije n'icyitegererezo cy'ibyo yabonye. So icyo nshaka kuvuga muri iki, uyu muhanuzi umeze nka Mose ntago ari uwundi, ntago yigeze asezeranwa ko azaba umugabo runaka uzaza kugira ngo Imana imugaragariremo iyindi nshuro mu buryo bw'umubiri. Ntabwo ari byo. Kugaragara kw'Imana mu buryo bw'umubiri muri iki gihe cya nyuma, kuzura kose kw'Imana, kubumana kose uko kwakabaye, kwagaragariye mu mwami wacu Yesu Kristo. Amen. Nta wundi dushobora kuvuga ko yari expressed image of God except Jesus Christ. Wari ishusho y'Imana, wagaragaje ishusho y'Imana uretse Yesu Kristo. Amen. Niwe wari Imana yambaye umubiri we yonyine. Niwe wari umuhanuzi washoje ubuhanuzi. Haleluya. Ndetse amategeko yose n'ibihamya byose, haleluya, n'amasezerano yose yasohoreye mu mwami wacu Yesu Kristo. Amen. Uyu Yesu Kristo
niwe wabaye umuhanuzi, kandi niwe wabaye umuhanuzi wa nyuma. Aravuga ati ndagiye mu buryo bw'umubiri ndabasize, ariko sinzigera mbasiga nk'imfubyi, nzongera ngarukaho muri isi. Ntabwo izambona, ariko mwebwe muzambona, kuko ndiho namwe muzabaho, kandi nzabana namwe kugera ku mpera y'isi. Nzaba no muri mwe. So ari muri twe, ari muri muntu uwo ari wese ushobora gukingura ubugingo bwe, ashobora kwinjira muri wowe, ashobora gukoresha, kuko yaragarutse mu ishusho y'umwuka wera kuva ku munsi wa Pentecote. So igihe turimo kwiga kuri iyi nyigisho y'uburyo bw'umuhanuzi w'ukuri, icya mbere tugomba kumenya, umuhanuzi w'ukuri ahamirizwa n'Imana, aba vindicated, arahamirizwa. Nk'uko Mose yahamirijwe n'inkingi y'umuriro, ni nako Mwami wacu Yesu Kristo nawe yabwiye abafarisayo n'abasadukayo, arabwira ati ntabwo nshobora kwihamiriza, haleluya, ariko ikimpamiriza ni ijambo mbabwira, ndetse na data wo mu ijuru arampamiriza. Imana ihabwe icyubahiro. Uwo data wo mu ijuru ni umwuka wera, ahora ahamya ibyanjye, arampamiriza. Niyo mpamvu kugira ngo abigishwa b'umwami wacu Yesu Kristo bashobore kumenya ko uyu ari we muhanuzi usohoza amategeko n'abahanuzi, umwami wacu Yesu Kristo yabajyanye ku musozi w'ihindurwa muri Matayo ibice 17. Matayo ibice 17, kugira ngo ahamirizwe nk'umuhanuzi, kugira ngo ahamirizwe nk'umwana w'Imana, kugira ngo ahamirizwe ko amategeko n'abahanuzi bisohorera muri we, cyangwa byose byaje muri we. Abajyana ku musozi w'ihindurwa. Matayo 17 umurongo wa mbere. Iminsi 6 ishize, Yesu ajyana Petero na Yakobo na Yohana mwene se, bajyana mu mpinga y'umusozi muremure bonyine. Ahindurirwa imbere yabo, mu maso harabagirana nk'uko byari kuri Mose. Haleluya. Mu maso he hararabagirana. Haleluya. Amen. Ibyanditswe byera biravuga ngo harabagirana nk'izuba, imyenda ye yera nk'umucyo. Umurongo wa 3, maze Mose na Eliya barababonekera, bavugana nawe. Petero abwira Yesu ati, Mwami, ni byiza ubwo turi hano, nushaka ndaca ingando 3 hano, imwe yawe, indi ya Mose, indi ya Eliya. Mwitondere kino kintu. Uyu mwuka wari muri Petero wo guca ingando 3 mu gihe cya Yesu, wo gushyiraho tabernacle 3, 3 tabernacles, one for you Jesus, another for Elijah, another for Moses. Haleluya. Imwe yawe, indi ya wowe Yesu, indi ya Eliya, indi ya Mose. Uyu mwuka wari muri Petero wari umwuka wo kubaka amadini, wari umwuka wo gushyiraho denomination cyangwa organisation zishingiye ku madoktrine atatandukanye, cyangwa ku nyigisho 3 zitandukanye. Ariko kubera ko Yesu Kristo yari ahari, ntabwo yigeze amwemerera ko icyo gitekerezo gitera imbere, kijya mbere. Mwumva ibyanditswe byera. Arakomeza ngo akibivuga, igicu, cya gicu nk'icya manukaga mu ihema kuri Mose, kirabakingiriza, ijwi rikivugiramo riti, nguyu umwana wanjye nkunda nkamwishimira, mu mwumvire. Ni ukuvuga ngo ijwi rirogoye gahunda ya Petero, riravuga riti, oya, iyo gahunda ufite ntabwo ariyo, ahubwo muri iki gihe turimo, ugomba gushyirwa hejuru, ugomba kuzamurwa, ugomba kuvugwaho, ugomba guhimbazwa
n'umwana wanjye ukundwa nkamwishimira. Amen. Haleluya. Mugomba kumwumvira. Yabwiraga abandi, mwebwe Petero, Yohana na Yakobo na Mose na Eliya, mugomba kumwumvira. Imana ihabwe icyubahiro. Amen. Abigishwa babyumvishe bikubita hasi bubamye, bakora iki? Baratinya cyane, nk'uko byabaye mu gihe cya Mose. Hahandi twasomye mu gitabo cyo Kuva ibice 33 ngo iyo nkingi y'umuriro yomanukaga kuri Mose, umuhanuzi umeze nka Mose nguyu noneho, ngo iyo nkingi y'umuriro yamanukaga kuri Mose. Haleluya. Abayisiraheli bose bakayibona iyo nkingi y'umuriro, abayisiraheli bose bayibonaga bakikubita hasi bubamye bakaramya. Ntibaramyaga Mose, ahubwo baramyaga ubwiza bw'Imana n'inkingi y'umuriro yamanutse. Nano umuntu wenyine ukwiriye gukorerwa ibyo ntabwo ari undi mugabo, oya. Ntabwo ari undi mugabo umeze nka Mose, oya. Mose avuze ati Uwiteka Imana izabahagurukiriza umuhanuzi umeze nkanjye, umuhanuzi uvugana n'Imana amaso ku yandi, umuhanuzi uhindurirwa isura ye. Bibiliya ngo isura ya Mose yararabagiranaga igahinduka ku buryo Abayisiraheli barebaga mu maso ha Mose. Pawulo abisubiramo mu gitabo cy'Abakorinto ba mbere ibice 3, Abakorinto ba kabiri ibice 3, barebaga mu maso ha Mose, bareba mu maso ha Mose bakabona hararabagirana avuye mu bwiza bw'Imana. Niko byabaye kuri abo bigishwa, ngo bikubita hasi baratinya cyane. Yesu arabegera abakoraho arababwira ati nimuhaguruke mwitinya. Bubura amaso ntibagira undi babona keretse Yesu wenyine. Amen. Mose yari yagiye he? Eliya yari yagiye he? Kuzura kose k'ubumana. Ubuhe bumana? Ubumana bushingiye ku isezerano rikuru, bushingiye ku bahanuzi, bushingiye ku mategeko. Nuko ngo amategeko yose n'abahanuzi byose byari bibaye incarnated muri Yesu Kristo, byari byambaye umubiri wa Yesu Kristo. Nta wundi wagombaga kuboneka muri icyo gihe. Niwe wari umuhanuzi ukuriye abandi bahanuzi, niwe wari umunyamategeko, umucamanza uruta abandi bacamanza. Mose n'abahanuzi byose byavugaga kuri we. Haleluya. Ngira ngo mushobora kubireba igihe Yesu Kristo yaganirizaga Cleopas na mugenzi we, igihe bajyaga Emausi basubira inyuma, ahuye nabo bagenda bibaza impamvu Yesu Kristo bari bazi ko ari ugiye gucungura Isirayeli, agiye kuzana ingoma bakure mu buretwa bw'Abaroma. Noneho baye umunsi wa gatatu ngo bakivuga ayo magambo, bagenda bagiye kubona babona umugabo araza agendana nabo. Arabaza se bagabo b'i Yerusalemu, ibyo ni ibiki mwibaza? Baramusubiza bati wowe uba hehe utaramenye ibya Yesu w'i Nazareti? Haleluya. Wari umugabo mwiza wagize neza, ariko abafarisayo, abasadukayo n'abanyedini baza kumugirira nabi baramwica. Noneho ibyanditswe byera biratubwira ngo amaze kumva ibyabo ahera ku byo bavuze, ahera kuri Mose n'abahanuzi na Zaburi, ababwira ibyagombaga kumubaho. Aravuga ngo ibyo Mose yanditse, ibyo abahanuzi banditse, n'ibyanditswe byose muri Zaburi byavugaga kuri je, byagombaga gusohora kuri uwo mugabo. Haleluya. So byose byagaragariye muri Yesu Kristo, byose byagaragariye muri Yesu Kristo mu gihe cye. Niyo mpamvu bubuye amaso nta wundi babonye. Kuki wowe ubona undi mugabo? Kuki wowe ushyira hagati yawe n'Imana undi muntu? Bibiliya ivuga ngo nta muhuza uri hagati yacu n'Imana uretse umuntu Yesu Kristo. Haleluya. Mu gihe cy'isezerano rishya, ngira ngo Pawulo yabyandikiye Timoteyo ibice 2:5. Kasoma uwo murongo, ibice 2:5. 1 Timothy 2:5, ibice 2:5. Bibiliya avuga itya, Timoteyo wa mbere ibice 2:5. Umurongo wa 5 uravuga ngo kuko hariho Imana imwe kandi hariho umuhuza umwe w'Imana n'abantu,
nawe ni umuntu, nawe ni umuntu, ari we Yesu Kristo witangiye kuba incungu ya bose. Ibyo byahamijwe mu gihe cyabyo, aricyo cyatumye nshirirwaho kuba umubwiriza n'intumwa, ndavuga ukuri simbeshya. Uyu Pawulo aravuze, n'umwigisha wo kwigisha abanyamahanga kwizera uko kuri, kwizera ukuri. So nta wundi muhuza bene data. Ntabwo umuhuza ari Yosefu mutagatifu, ntabwo umuhuza ari Stefano mutagatifu, ntabwo umuhuza ari mama wa Yesu. Nta wundi muhuza. Bibiliya avuze ngo umuhuza dufite hagati y'abantu n'Imana nawe ni umuntu, yabaye umuntu, yambaye umubiri. Amen. Ni Yesu Kristo. Amen. Uwo ni ushobora kuguhuza n'Imana, niwe muhanuzi wabasha kuguhanura neza, kuko we ahanuza ijambo ry'Imana, kuko yarahamijwe. Haleluya. Yahamijwe nk'umuhanuzi w'ukuri, kandi umuhanuzi uruta abahanuzi bose, greater than prophets. Umuhanuzi uruta abahanuzi bose ari hano mu ishusho y'Umwuka Wera. Ni Yesu Kristo, ariko ari mu ishusho noneho y'Umwuka Wera. Yamanutse ku munsi wa Pentekote, amanuka nk'inkingi y'umuriro, yigabanya mu bigishwa 120. Kuva icyo gihe Umwuka Wera amanutse, ntabwo yigeze asubirayo. Niyo mpamvu Yesu Kristo aje muri iyi si, nta wundi muhanuzi yadusezeranije. Yasezeranije Umwuka Wera, amusezeranya nk'umuhanuzi. Reka twongere dusome, reka dusome muri Yohana ibice 14. Yohana 14. Haleluya. Amen. Yesu yavuze aya magambo, murongo wa 15. Nimunkunda muzitondera amategeko yanjye, nanjye nzasaba Data, nawe azabaha undi mufasha wo kubana namwe ibihe byose. Niwe Mwuka w'ukuri. Ntibishoboka ko ab'isi bamuhabwa, kuko batamurora kandi batamuzi, ariko mwebweho muramuzi, kuko abana namwe kandi azaba muri mwe. Uwo wabanaga nabo yavugaga yari we Yesu mu buryo bw'umubiri. Muramuzi mwebwe abigishwa banjye, muranzi. Nicyo yabwiye Filipo n'abandi bigishwa ngo uhereye igihe nabanye namwe Filipo ntiwari wamenya. Ngira ngo ni ku murongo wo hejuru, umurongo wa kangahe wa 8. Igihe Filipo yabazaga ati twereke Data wa twese birabiduhagije, aramubwira ati uhereye igihe nabereye nawe ntago wari wamenya Filipo, kumbonye ababonye Data. Niyo mpamvu hano ababwiye ati nzasaba Data aboherereza undi mufasha wo kubana namwe iteka ryose. Ab'isi ntibashobora kumuhabwa kubera ko batamurora kandi batamuzi, ngo ariko mwebweho muramuzi, kuko abana namwe. Uwo ni Yesu Kristo mu buryo bw'umubiri, kandi azaba muri mwe ryari naza mu Mwuka Wera. Murongo wa 18 arahamya ko ari ugiye kugaruka. The same person agiye guchanginga mask, agiye guhindura ishusho agaruke. Arababwira ati sinzabasiga nk'imfubyi, ahubwo nzazaho muri. Nzaza Yesu nzagarukaho muri, sinzabasiga nk'imfubyi. Hasigaye umwanya muto, ab'isi ntibabe bakimbona, ariko mwebweho muzambona, kuko ndiho namwe muzabaho. Uwo munsi muzamenya ko ndi muri Data, namwe mukaba muri jye, nanjye nkaba muri mwe. Ufite amategeko yanjye akayitondera niwe unkunda, kandi unkunda akundwa na Data, nanjye nzamukunda mwiyereke. Mana habwe icyubahiro. Amen. Umurongo ukurikira wa 25 kavuga ngo ibyo mbibabwiye nkiri kumwe namwe, ariko umufasha ari we Mwuka Wera, uwo Data azatuma mu izina ryanjye, niwe uzabigisha byose, abibutse ibyo nababwiye byose. So nta wundi mwigisha nyuma ya Yesu Kristo ugomba kuza kwigisha byose uretse Umwuka Wera. Ibyo nibivanyeho abakozi b'Imana, ibyo nibivanyeho imirimo y'abakozi b'Imana, ariko abo bakozi b'Imana bakorerwamo nk'abahanuzi, nk'abigisha,
nk'abavugabutumwa, nk'abapasiteri, ntabwo bakorerwamo nk'umuhanuzi umwe w'isi yose. Nta muhanuzi umwe w'isi yose uzongera kubaho nyuma yo kuza kwa Yesu Kristo. Uwo dusezeranijwe nk'umuhanuzi umwe w'isi yose ni umwuka wera ukorera mu bakozi b'Imana benshi. Ntabwo akorera mu mugabo umwe, ntabwo akorera mu mukozi umwe, ariko yahaye bamwe ku bintu mwaze. Abefeso 4:11. Amasome naho kugira ngo musobanukirwe. Yesu amaze kuzamuka nk'uko abivuga hariya muri Yohana 14, amaze kuzamuka hari icyo yakoze. Icyo yakoze ni iki kiri mu Befeso 4:11. Abefeso ibice 4 n'umurongo wa 14. Kamasome mu izina rya Yesu mwumve aya magambo. Kamasome umurongo wa 11. Kamere ku murongo wa 10. Uwamanutse ni nawe wazamutse ajya hejuru y'amajuru yose kugira ngo asohoze byose. Uwo aravuga kuri Yesu. Yabanje kumanuka ikuzimu, arapfa koko, arongera arazamuka ajya hejuru y'amajuru yose kugira ngo asohoze byose. 11. Nuko aha bamwe kuba intumwa ze, ni mu bwinshi, ntabwo ari mu buke, ni intumwa nyinshi. Ariko iyo dutangiye kumva apotre w'isi yose umwe, akaba ashaka kugira ngo abe ari we bareberaho, ahagararira isi yose, apotre avec uhagarariye isi yose, ibyo binyuranya n'ibyanditswe. Ibyo biba byemeza ko hagiye kubonekaho uruyobe bitujyane muri babahanuzi b'ibinyoma. Yahaye bose bamwe kuba abahanuzi, n'abandi abaha kuba ababwiriza butumwa bwiza, n'abandi abaha kuba bungeri mu bwinshi n'abigisha, kugira ngo abera batunganirizwe rwose gukora umurimo wo kugabura iby'Imana no gukomeza umubiri wa Kristo, kugeza ubwo twese tuzasohora kugira ubumwe bwo kwizera no kumenya umwana w'Imana. Intego ni ukutumenyesha Yesu. Amen. Ni intego yo kutumenyesha Yesu umwana w'Imana. Aba bose baramutse ari abo kwimenyekanisha no kwigaragaza, ntabwo baba bari mu murongo w'ukuri. Niyo mpamvu nshaka kugira ngo mbabwire ko umwuka wera yasezeranijwe ko agomba gukorera mu bakozi be kugira ngo bamenyekanishe Yesu Kristo, bamenyekanishe umwana w'Imana, kugeza ubwo twese tuzasohora kuba abantu bashyitse bageze ku rugero rushyitse rw'igihagararo cya Kristo. Amen. Intego ni Kristo. Ariko iyo utangiye kubona umukozi w'Imana yiyamamaza, yishyira mu mwanya, yishyira mu cyanditswe cye wenyine, agakuramo abandi, umenye ko hari ukuyoba gukomeye kurimo kuza kwinjira mu mubiri w'itorero kandi tugomba kurwanya. Amen. Niyo mpamvu mbabwira nti umuhanuzi w'ukuri Imana yaramuhamirije. Umuhanuzi wa nyuma ugomba kuba umuhanuzi w'isi yose Imana yamuhamirije, kandi uwo nguwo ntabwo ari uwundi, ni umwami wacu Yesu Kristo. Amen. Uwo mwami wacu Yesu Kristo ni ugaba impano ku bahanuzi benshi. Niyo mpamvu yavuze muri Yohana 15 ngo ndi umuzabibu w'ukuri kandi data niwe nyirawo uwuhingira. Ishami ryose ryo muri jye ritera imbuto arikuraho, iryera imbuto ryose aryanganyaho amahage yaryo ngo rirusheho kwera. Haleluya. Amen. So umuzabibu nyawo, nyiri igishitsi nyacyo twese tugomba gushingaho ni umwami wacu Yesu Kristo. Amen. Nta wundi ugomba kuba hagati yacu na Yesu Kristo ngo adusobanurire ibya Yesu. Ibya Yesu si ubwiru. Bibiliya avuga ngo ubwiru bw'Imana bwahishuriwe muri Yesu Kristo. Niwe shusho y'Imana itagaragara, niwe kurabagirana kw'Imana. Ubwiru bwose bw'Imana bwahishuriwe muri Yesu Kristo. Ntibisaba umuhanuzi wo kuduhishurira ubwiru,
ahubwo bisaba umwuka wera kugira ngo abe ari we uduhishurira ubwiru bw'Imana bwose. Igice cya 15 cya Matayo, cya Yohana 15. Mwumva ukuntu Bibiliya ivuga. Yohana ibice 15 umurongo wa 26. Bibiliya avuga ngo umufasha naza uwo nzaboherereza. Hariya habanza yavuze ko ari data uzamwohereza, ariko data n'umwana ni kimwe. Umufasha naza uwo nzaboherereza uva kuri data, ari we mwuka w'ukuri ukomoka kuri data, azampamya. Azahamya nde? Kristo Yesu, Yesu Kristo. Kandi namwe muzampamya. Babakozi Imana yahaye umurimo bagomba guhamya Kristo. Amen. Kuko uhereye mbere na mbere mwari kumwe nanje. Amen. Bakundwa bene data bakurikira, uburyo bw'umuhanuzi w'ukuri ahamwa n'Imana, ahamirizwa n'Imana. Imana iramwerekana, Imana iramuhamiriza, ahamirizwa ni umwuka wera. Ibyanditswe twasomye dutangira mu gice cya 18 umurongo wa 20 yavuze ikintu gikomeye cyane. Nshaka kugira ngo nsubireho nsoza. Gutegekwa kabiri ibice 18, kongere dusubiremo uwo murongo. Umurongo wa 22 kugera kuri 22 haravuga ngo ariko umuhanuzi uzahangara kwihimbira ijambo ntamutegetse kuvuga, agatangira kurivuga mu izina ryanjye. Imana irambwiye ngo umwaka uyu n'uyu imperuka izaba. Imana irambwiye ngo igihe iki n'iki hano hazaba amateraniro, azateranya abantu bangana batya, ibihumbi n'ibihumbi by'amateraniro. Ayo materaniro ntabe. Uwo mwaka wavuze ko imperuka izaba ntube. Narabibabwiye, turabafite mu mateka ya Bibiliya no mu mateka y'itorero. Abantu bagiye bihimbira ibinyoma, bihimbira ubuhanuzi bagahanura. Hari uwahanuye ko imperuka y'isi izaba mu mwaka wa 1844 witwa William Miller. Uwo mwaka ugeze abantu bakorwa n'isoni, iyobokamana rye riragwa, rirashira, riza kuvukamo ibindi. Bibiliya ivuga ngo uwo muhanuzi uzahangara kwihimbira ijambo ntamutegetse kuvuga, akarivuga mu izina ryanjye cyangwa akavuga mu mazina y'izindi mana, uwo muhanuzi azapfa nta kindi. Tegeko mu Isezerano Rikuru ryaravugaga ngo apfe, akubitwa amabuye, apfe. Nta kumureba ku jisho. Yes. Nta kumureba ku jisho. Akomeza akavuga ngo kandi niwibaza uti tuzamenya dute ijambo ry'Uwiteka avuze, ijambo Uwiteka atavuze. Umuhanuzi navuga mu izina ry'Uwiteka, hanyuma icyo yavuze ntikibe, ntigisohore, icyo kizaba kitavuye ku Uwiteka. Cyambere umuhanuzi w'ukuri agomba guhamirizwa n'Imana. Icya kabiri agomba kuvuga ijambo ry'Imana ryahanuye rigasohora. Ntabwo ibyapfuye kuvuga ejo yahindura akavuga ati oya navugaga ibi, nashakaga kuvuga ibi. Mwitondere abahanuzi b'ibinyoma. Yesu yaravuze ngo hazaza abahanuzi b'ibinyoma bazahanura byinshi mu izina ryanjye, ariko muzabamenyera ku mbuto zabo. Ibyo tuzabigeraho ubutaha. Mugenzure, mwitonde, baradutse ni benshi, bihimbira ibinyoma bagahanura ibintu ntibibe, kandi nta n'igihamya cy'Imana kuri bo gihamiriza ko ari abahanuzi b'ukuri. Mwitonde. Uburyo bw'umuhanuzi w'ukuri ahamirizwa n'Imana, kandi byavuze birasohora. Imana idufashe kandi duha umwuka w'ubwenge wo kugenzura no kurondora
abahanuzi b'ibinyoma. Ngiye gusengera abumvisha ijambo. Hari igihe waba warashutswe, hari igihe waba waragiye mu binyoma utagambiriye kubijyamo, ariko Imana iraguhamagara uyu munsi kugira ngo uyoboke inzira y'ukuri, ariyo Bibiliya, ariryo jambo ry'Imana. Uwiteka Mana, ndagushimiye kubw'ijambo ryawe ritambutse uyu munsi muri studio za Radio Izuba. Washyize uyu mutwaro ku mutima wanjye kugira ngo Abanyarwanda, Abakristo n'abatwumva mu mahanga hirya no hino bashobore gusobanukirwa umuhanuzi w'ukuri n'ibimuranga. Mana ikira neza, ndagusaba kugira ngo urusheho gusobanura ijambo ryawe. Mana, abantu bakumenye, abari bagiye mu buyobe butandukanye, Mana ubakuremo, ubereke ukuri kw'ijambo ryawe, bakuyoboke, kuko waravuze ngo ngiyi inzira ngaho muyiyoboke. Mana ikira neza, udufashe, umugisha Radio Izuba n'abakozi bayo n'abayobozi bayo muri rusange, mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Imana ibampere umugisha. Shalom. Ijambo riravuga, agahinduka benshi